umwishima wafashe hanze abana ko bari ukaje bajabuka imodoka nazigoza umwana umwe umuntu ufite ababuze umwana ufite ababuze bazure kivuki mugende mureba abana hari bari bagoza umwana hari ingabo za Kongo zitwa gute simvuge mu magambo arambuye ngezi FDRR abasirikare bo muri Kongo babita bate FDRR yamuto yamuto simvuge mvuze nzambigisha bibiliya kuri jewe sematungo ko ubushake bwanje nje nyine eh les mises en quitte l'andre de moi de cantique soufflement de ta eh kurinje neza se eh kurinje no no kubushake bwanje nje nyine nemeye ko nyamitete umbereye umugore w'isezerano kwifurije umuzuko wabe ushako nawe nyafuta agakobwa nikwa kwipoda wanyine kwabana ariko kujya se umujyango kwa rusako kuragira ngo arekiza kivamo kizima ni rusako nyine hari ico oya iyo yaba kare kabaye nakavuye umugani wabongereza twara mushinga ikibazo cabaye yaratubwiye ngo iwe ntafite ikibazo cyo gutunga umugore ngo ariko ikibazo afite ngo umugore kuvamubwira ngo ni yoga aza yuhagira urusako kuri cyakoze abikora kuri nyina kabutindi kubendulu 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 kiratukuye miwa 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 yo ai sami la quatre de cadre de moyen de passé quatre corte de santé pesez votre programme dans les moyens de départ signification à tirer ma de garde wow don't to be 30, so. I'm what you don't look to be 36 I look like how many old I am. Ariko hagata mu mwari meze neza. Nawe usanga kumera neza se. Hagati alafu none. No no ho. Usanze tumeze nabi se. Ishati bayi mfungiye nsengerwa ku budi yako nino nivumbiriranyishe niyo ndi mukujana ishaje ntaragera kuco nashakaga washakaga iki nashakaga kureba ko nanjye nabonaga kandi se ntuzi ko mbere ho yamfanye nubona nta mafuta ufite ugatera indirimbo ya mbere ugatera indirimbo ya kabiri abantu ntibaguruke uzotanga mikoro kuko Imana iba yagiye kuri mixer ihayigarwanya gusuka migabanya nta mafuta ufite ariko uzorebe ba Dayiro Dayiro aza guheza igitaramo akamagishira mu mpfuko wawe ugenda ukagisangamo ariko wowe kora indirimbo ya mbere ya kabiri ya gatatu
kiba ngunibwira neza ga ngumuhungu ndumuhungu soko akwikini gitangaza urumuhungu sha ndumuhungu aho wamba ijipuse kukubona sinyabonye ko wamba ipataro sha oya soko rashaje banko wivugaga wandi wubanga mukuru numva kutari gitonka mu rumuna soko rashaje none twego twabaga nyine mu rurambo urabona mu rurambo soko mu rurambo ndabona sha twageze tuje kutusha yo kumukutana muri conference cyo gihe injoro hagarare regio tukiribato ejo niki soko regio ntiho imenye utazi kwivuga uzobaze nyoko muzongereka kuduseje uko imyaka mufite mu mugomba kuba muzi ibintu byose timavizi nga Yeah.